Ok, nk'uko mubizi ni wa muhungu wanyu era nari naragiye gusa uyu munsi nifuje kugarukana n'iyi nkuru nshyashya ivuga ati: "Sukhoi, kajugujugu n'ibifaru ku kibuga cy'indege cya Goma, umuturage abarirwa imbunda ebyiri." Amafoto na videwo byagiye bicicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse na channel zigiye zitandukanye. Rero iyi nkuru mukibyumva namwe muri kumva ko buri muturage byibuze yemerewe imbunda ebyiri. Ngaha nawe ibaze rero kandi ukuntu uzi ukuntu abaturage b'iki gihugu cya DRC ari benshi cyane, ngo nawe rero yibaza intwaro zatangiye. Aha ngaha rero ku ifoto uri kuhabona iyo bita ngo Airport de Congo, icyo nicyo kibuga cya Congo izo ndege zagiye ziza ziparikaho muri kubireba. Kuri iyo foto ikurikiyeho turabona igice cyakoreshwaga mu kugenzura indege cyakoreragamo leta ya Congo ku bufatanye na Moscow. Muri kubibona ngo kuri iyo foto ikurikiyeho turabona izo ntwaro za burende, namwe murazizi cyane, intwaro zikomeye zikoresha mu rugamba aho biri ngombwa. Dore n'iyo ngiyo nizo aho ngaho. Hano turabona n'ibihingwa bigiye bitandukanye ndetse n'ikirere. Turakomeza, dore ngizo. Bivugwa ko ibi bifaru aribyo byakoreshwaga mu kurasa ku butaka bw'u Rwanda, nawe muri kubireba aho ngaho, izo ni za burende. Bivugwa ko ibi bisasu cyangwa se ibi bifaru aribyo byakoreshwaga mu kurasa ku butaka bw'u Rwanda. Izo ni za burende, dore ibyo ni ibice by'ibisasu byagiye bisigara, ibyo ni ibice by'ibisasu muri kubibona. Zimwe mu ntwaro ziremereye zakoreshwaga na Sukhoi, imwe mu ndege y'intambara ya FARDC yarashwe. Iyo ni indege rero yaje kuba iraswa, namwe murabizi, ya Sukhoi. Abarwanyi ba M23 nibo bacunga ikibuga, nibo bacunga kino kibuga cya Goma, muri kuhabona aho ngaho rero. Hakuno turabona indi ndege, muri kuzireba ni ubwoko bwinshi, niyo ngiyo ya gisirikare iri munsi. Iyi ndege yarashwe na M23 mu ntambara yari ihanganyemo na FARDC. Iyo ndege muri kureba ya gisirikare ya Congo y'inyenyeri yaje kuba iraswa na M23 mu gihe bari barimo bahangana. Hakuno turabona ibikoresho byose byabaga mu munara ugenzura indege byarangiritse byose. Uriya ni umunara ugenzura indege, ibikoresho byose byari birimo byarangiritse. Hano turabona indege ijya gusa nka RwandAir zitwara imizigo zarangiritse ku buryo bugaragara. Namwe muri kureba iyo ndege iri hasi, amapine yayo ntiwapfa kuyabona. Ibyo ni byo M23 yagiye ikora muri Congo mu gihe umutekano cyangwa se mu gihe amahoro yabo atari ameze neza. Dore icyo ni ikibuga cy'indege muri kubireba aho ngaho. Aha twakomeje turabona nanone za ndege z'imizigo, turi kuhabona ya ndege yarashwe na M23 muri kuyireba gisirikare. Hano turabona kontineri, imodoka zakoreshwaga mu gutwara imizigo zarasiwe kuri iki kibuga, nazo muri kuzireba aho ngaho, nk'iyo modoka nabo barayirashe. Dore wa munara muri kureba aha ngaha. Bivugwa ko mu byatsi biri mu nkengero z'iki kibuga hari ibisasu byinshi byahatezwe na FARDC, igisirikare cya Congo. Ngo hari ibisasu byinshi byagiye batega aha ngaha muri ubu bwatsi muri kureba aha ngaha hafi y'uyu munara. Turakomeza hepfo, muri kugenda mubireba namwe, ni ibintu pe pe pe. Ngo M23 yisobanura ko gusana ikibuga bisaba gutangira bundi bushya kuko ibintu byose byarangiritse. Uko niko M23 iri kusaba, ivuga ko isobanura ko M23 isobanura ko gusana iki kibuga bisaba gutangira bundi bushya kuko ibintu byose byarangiritse. Muri kubireba namwe kabisa, muri kubireba akavuyo gahari. Hari ibice byakoreshwaga n'ingabo za MONUSCO nabyo byahindutse amatongo, muri kubireba aho ngaho ngo n'ingabo za MONUSCO zabaga ziri. Hano turareba n'indege ziri hasi mu bice bitandukanye byacyo hagaragara imbunda n'izindi ntwaro zakoreshwaga na leta ya Congo. Hano dore ngiyo Airport de Congo, ikibuga cya Congo, ikibuga cy'indege cya Congo, cya Goma cyahindutse amatongo impande n'impande, muri kubireba aho ngaho. Airport de Goma. Dore ya ndege kajugujugu z'ingabo za FARDC zarasiwe ku kibuga cy'indege cya Goma ziracyahari. Namwe ndakeka muri kubireba aho ngaho. Rero njyewe wari ubagije inkuru ni Ira cyangwa se Iradukunda Jiva. Nzajya nkomeza mbereke n'ibindi bintu byinshi n'amakuru menshi agiye avugwa muri iyi si. Icyo gusaba nta kindi, ukora subscribe, nimba waranayikoze turi kumwe cyane. Ciao ciao.